wigeze kurara wambaye ubusa ujya urara wambaye ubusa cyangwa se utekereza ko munsi umwe cyangwa se mu minsi iri imbere uzajya urara wambaye ubusa ndagusuhuje ngo wayiikaze mu kiganiro cya none kuri hott fifttivi yacu yizewe nitwa Isabelle dusenge imana wibutsa gukanra kuri sabuscribe nibautarayikoraho kugira ngo nawe umwe mu banya muryango bicano cyangwa se uze muri famiye ya hottfifti tivi TV zere ko kandi muri video zose warebye hari iyo wagiye ho like ndetse ukiagukora komanteri byifuza ko twagutegurira ubutaha cyangwa se ukaba waramaze gushiyaringa ngo n'abandi babone ibyiza waboroshije kuryama wambaye ubusa rero ukuri cyangwa se uko wavutse niko benshi babyita bifitiye umumaro munini ubuzima bwacu ndetse byongera n'imikorere myiza y'ingingo zitandukanye ku buryo butangaje kuryama rero amasaha ahagije bigufasha kwirinda ibibazo bitandukanye biterwa no kutaryama cyangwa se kuryama amasaha make kwiryamira uko wavutse byongera ibyishimo n'umutuzo gutembera neza ko amaraso mu mubiri no kugabanya ibyumviro byo kumva umerewe nabi kimwe n'ibindi bitandukanye aribyo tugiye kurebera hamwe uyu munsi mu isomo ry'ubuzima Burya kuryama wambaye ubusa bituma ukura neza no kuringaniza melatonin kuryama wambaye ubusa bifasha cyane umubiri wawe kuringaniza umusemburo wa melatonin melatonin ni imisemburo ifasha mu mikurire iyo uryamye uburyo buri no gukura iyi yose rero ikaba ari imisemburo y'ingenzi cyane mu gutuma urushaho kubaho neza mperato nini ni imisemburo ikorwa cyangwa se ikorerwa mu bwonko ikaba yitabazwa mu rurerekane rwo gusinzira ndetse no kubyuka ifasha mu kugena igihe uryama n'igihe ubyukira iki ni icya mbere mu kuryama wambaye ubusa bituma usinzira neza kugira ngo usinzire neza umubiri wawe muri rusange uba ukwiye kugabanukaho ubushyuhe byibuza igice cya zeru n'ibice bitanu dogere selesiyusi kugira ngo ubashe gukomeza gusinzira neza igipimo cy'ubushyuhe ntikigomba kwiyongera na gato iyo bitagenze gutyo rero ubwonko burakanguka cyangwa se burakubyutsa mu rwego rwo kumenya ikibazo gihari ugasanga handi uri kuryama ushikagurika cyangwa se ukanguka buri kanya bitose bidashize kuryama wambaye uko wavutse byorohera umubiri wawe kugabanya ubwabo bushyuhe mu buryo bwihuse ndetse no gutuma igipimo kigoma ku buryo bukwiriye mu mubiri gusinzira ushikagurika bitewe n'ubukire bwinshi bituma udasinzira byimazi bituma utaruhuka neza bityo ubushobozi bwo kwibuka no gufata mu mutwe ugasanga bwagabanutse ntihabashe no kubaho isanwa ry'uturemangingo iki nakubwira ko kuryama wambaye ubusa byongerera uruhu itoto no kubona uruhu rumerewe neza uruhu rubasha guhumeka neza bimwe mu bice by'umubiri wabyiriwe byitwikiriye imyenda bibasha nyine kubona akanya ko guhumeka no gukora neza ibi rero iyo uraye wambaye ubusa birinda indwara zimwe na zimwe zishobora gutera cyangwa se guterwa n'iyororoka rya mikorobe muri iyo myanya no kutagerwaho n'umwuka uhagije iyo uryamye wambaye ubusa urumva ko ari urwiza kandi rugaragaza itoto hino niho ni ibijyanye n'akamaro ku ntangangabu kuryama wambaye ubusa birinda ubushyuhe bwinshi mu masohoro ikindi kandi burya imyanya y'abagabo cyangwa se intangagabo ntabwo bigomba kuba mu bushyuhe bwo hejuru ubushyuhe bwinshi bwangizwa ikorwa ryiza ry'uturemangingo twuzuye cyangwa se intangagabo zuzuye zidafite ubumuga ubushakashatsi bwakozwe bwerekanye ko abagabo biryamira uko bavutse bibagabanyiriza ku rugero rwa makumyabiri na gatanu ku ijana ibyago byo kugira adeni cyangwa se dna imeze nabi mu ntangagabo ugereranyije n'abarara bambaye amakariso cyangwa se amakabutura abafashe ikindi kandi biringaniza n'umusemburo wa koritisoru kuryama wambaye ubusa byongerera umubiri wawe kuguma ku gipimo cy'ubushyuhe bukwiye bityo umusemburo wa koritisoru gakorwa neza iyo uryamye rero nabi cyangwa se ukaryama bwinshi ubwinshi biba bikongerera byo kubyuka kortisol ikiri nyinshi mu maraso ibi bitera rero ku byukana umunabi n'ubyukana umunabi wumva udatuje wirirwa n'umujinya wiyongera ibiro n'ibindi bibazo biterwa n'igipimo mu kiri hejuru cya cortisol uzamenye ko waryamye utisanzuye cyangwa se bushye bwabaye bwinshi rero kuryama wambaye ubusa byanagufasha kurwanya bino bibazo byose nk'ubwiye uriya musemburo wa cortisol ushobora gutera mu gihe wabaye mwinshi reka ntutu turebe ku kijyanye no gutera akabariro abenshi bajya bavuga bati nibura wari wambaye ubusa nicyo bahita bitekerereza ku bashakanye ku babyemerewe kuryama mu buriri uko bivukiye n'uwo mwashakanye bitanga umunezero yego uyu munezero rero uturuka ku musemburo witwa ositocin wongera urukundo ndetse no kwiyumvanamo hagati mu bashakanye sibi gusa kuko umusemburo wa ositocin ukora kuko utera imikorere myiza y'umutima umutima ugatera neza umubiri ukaba umerewe neza bikagabanya umuvuduko ukabije amaraso bikongerera kandi ubudahangarwa no kugabanya imihangayiko yiko siteresi uku rero kwegerana kw'imibiri kandi mwese mwambaye ubusamuye mwashakanye mu byemerewe binafasha mu gupfumbatana neza uzumve iyo upfumbase ndavuga ku bashakanye iyo se rwose umufasha wawe mwambaye ubusa biba bimeze neza cyane n'ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina burushaho kumera neza cyangwa se bikarushaho kuryoha ni byinshi nabwira ku bijyanye no kuryama wambaye ubusa ariko nyuma yo kumva ku kamaro ko kuryama wambaye ubusa nawe wicikwa byiza byose waba warashatseho utarashaka wumvise ko ari ibintu byiza cyane n'ubwo ariko hari igihe ugomba kwambara imyenda ukifubika neza nko mu gihe warwaye cyangwa se mu gihe turi mu gihe cy'ubukonje cyane naho mu gihe rwose gisanzwe nta kikubuza nta n'indi mpamvu yo kutarara wambaye ubusa brabashimiye mwese dusubire mu kiganiro cy'ubutaha nitwa izabele dusenge imana baybari imana ibarindi